Yes, nizere ko umeze neza, nizere ko ibintu ari uburyo, nizere ko uyu munsi ari vibe kabisa, wakomeje kugenda vibinga ugubwa neza kabisa, umunsi wawe ukomeje kugenda neza. Nkanjye Eros kabisa, nanjye ndakwifuriza kugira ibihe byiza kabisa, umunsi wawe ukagenda neza, icyumweru cyawe kabisa kigakomeza kugenda neza. Nizere ko ari uburyo uri wose, ariko aho mu majyaruguru, ab'iburasirazuba, ab'iburengerazuba kabisa, tutibagiwe abo mu majyepfo, mu mujyi wa Kigali ho ndabazi n'abantu bakunda vibe nk'ibisanzwe, nkunda kubivuga nkanabigarukaho, gusa tutibagiwe mu turere dutandukanye rero naho bafite vibe kabisa, nko mu karere ka Musanze naho ni tumwe mu turere kabisa bakunda vibe, bakunda ibintu by'uburyohe kabisa, bakunda ibintu bimeze neza, nabo ndabazi neza mu vibing n'ahandi hagiye hatandukanye kabisa. Ndabazi abanyarwanda n'abantu bamaze gusobanukirwa n'ikintu cyitwa vibe cyangwa se umuziki wacu kabisa, ndetse n'ibyo dukora bigiye bitandukanye kabisa. Niba umuntu agenda akamanura icyango cyo mu Rwanda, mu gihe mbere twifuzaga kwiyambarira ibyo hanze, gusa uyu munsi dufite abantu babikora kandi bakora ibintu bimeze neza kabisa, ibintu biryoshye. N'umuziki wacu nawo wakomeje kugenda utera imbere, bagenda badukubitiramo utundi dushya tugiye dutandukanye, haba muri hip hop, haba muri sekira kabisa, bigiye bitandukanye, izi ndirimbo za R&B ndetse no mu z'Imana kabisa. Tugenda tubona abahanzi badukubita indirimbo twese, noneho tukavuga ati mu Mana turimo, tukagaruka tukareba muri sekira, ugasanga naho turimo hip hop naho ugasanga ni ibintu bimeze neza n'uburyohe kabisa, naho bagenda badutamo utudiriri n'utundi tugiye dutandukanye. Gusa today turaza kuvuga kuri The Ben kabisa. Ku munsi wo kuwa gatanu nibwo yari yahagurutse mu Rwanda agiye muri Kampala. Akigera Kampala kabisa bamwakiriye neza, yari afite igiteramo nyuma ya Print Love yari amaze guperformingayo, ari yashizemo igihe kitari kinini kabisa ya performance hariya muri Uganda, cyane ko hariya muri Uganda bamukunda birenze, n'ubundi nagiye mbigarukaho ko muri Uganda ari ahantu ni iwabo kabisa, ni nk'iwabo kabisa. Ndetse wajya no kureba ugasanga umuziki nyarwanda kabisa umaze gufata indi ntera hirya bemera abanyarwanda bya hatari. Ugiye no kureba na Element nawe turaza kumugarukaho kabisa muri aya makuru yacu kabisa bigiye bitandukanye. Hanyuma mubwire ngo wowe komeza udukurikirane ukanda subscribe niberashoboka TV Rwanda, dukurikirane kabisa ukanda subscribe, ugira icyo tubwira nanone muri comment. Ubushize twagiye tubagezaho inkuru zigiye zitandukanye zimeze neza kuri The Ben ndetse n'ahandi hagiye hatandukanye, wagenda utera comment kuri izo nkuru wenda twagiye tuvugaho. Hanyuma nyuma yo kurangiza iyi nkuru cyangwa se nyuma yo kubatamo amakuru ameze neza n'ukuntu byari byifashe hariya Kampala muri Uganda, cyane ko ikirori cya The Ben buriya cyahuriranye n'icya Paraso, ntabwo wabura ikivugaho. Nyuma yo kurangiza inkuru uraza kumbwira ati bihagaze gutya, The Ben byari neza se. Hari n'utuntu bagiye bamunengaho abantu bagiye batandukanye, cyane nko ku kinyamakuru kimwe nagiye kuvuga izina, abanyamakuru babo bavuze ati imyambarire ya The Ben ntago yari neza. Ese wowe uraza kubivugaho iki? N'iki uraza kubivugaho nyuma yo kudusoje inkuru, cyangwa se umaze kuyumva? Uraza kudutera comment, uraza kuduha comment tubwire ukuntu wowe ubyumva cyangwa se ubona The Ben kuri wowe. Hanyuma njye The Eros komeza dukurikirane. Yes, ku munsi wo kuwa gatanu nibwo The Ben yari yavuye hano mu Rwanda, yerekeza Kampala aho yari ategerejwe n'imodoka ifite plaque yanditseho The Ben imbere. Urumva nyine ko abantu baragafashe hariya kabisa, The Ben yaragafashe. Na Kevin Kade nawe bari bagaragaye mu ndege imwe, gusa ntago basohokeye mu miryango imwe, buri umwe yasohotse ukwe kabisa. N'uburyo yasohotsemo biratandukanye, buri umwe yagiye aca inzira ye aho yari yateguriwe imodoka ye. Gusa twabonye The Ben na Kade mu ndege imwe, Element we yaje nyuma, yaje kubasanga hariya muri Uganda.
i Kampala aho bari The Ben yari afite igitaramo. Gusa aba bose bakaba baraje ku bwa The Ben kuko igitaramo bafishije The Ben ni icya The Ben, niko twavuga, niwe bafishije ko igitaramo ari iki. Abangaba baje ku bwa The Ben. The Ben nawe utaraje wenyine yazanye na band ye, azana no witwa DJ Fix, umukobwa twemera cyane muri interview kabisa zigiye zitandukanye. Abari swags, nabyita swags cyangwa abafite vibe kabisa, bafite amavuta, basa neza, ubona ko interview yakubita imeze neza. Gusa igihe yari The Ben akigera hariya yakoze interview y'abanyamakuru bahariya, ndetse The Ben yari yajyanye n'abandi banyamakuru bo mu Rwanda. Muri iyo interview yatanze kabisa yavuze ibintu byinshi, yavuga uburyo yishimiye ko aje kongera gutaramira abanya-Uganda. Gusa nanone DJ Flix nta kintu yavuze birenze, ahubwo wabonaga ko yaje ku bwa The Ben atari ku bwa, ntabwo ari ku bwa rebo ya The Ben cyangwa se ku bwa muyoboke, ahubwo yaje ku bwa The Ben. The Ben ni umuntu ushaka kugaragaza kenshi ko ari gufasha abantu. Nanone ni ibintu byiza kuko nanone iyo biguhiriye nubwo waba wagezeyo ugera, nanone hari aho ugera ukavuga ati uyu muntu cyakoze kuva akantu naka kamfashijeho ni sawa. Ni na byiza kuko bigaragara ko uri hamwe n'abandi bahanzi kabisa, muri gukorera hamwe ukabona ni ibintu bimeze neza, mukavibinga mwese kabisa. Hanyuma The Ben akigera hariya kuri ikibuga cy'indege, imodoka yari imutegereje yiwe kabisa, yakoze akigerayo yakoze icyo bita press conference ku munsi wo kuwa gatanu, aza gukomeza n'ibindi bigiye bitandukanye byo gutegura ibirori bigiye bitandukanye, gutegura uburyo arambara n'ibindi bigiye bitandukanye hafi aho ngaho. Ni The Ben Uganda bamufata nko mu rugo kabisa. The Ben bamufata nk'uwabo kabisa, ukabona ko uburyo yitwaye ndetse n'uburyo agaragara. N'ama-interview menshi yagiye akorana n'ibinyamakuru byahara muri Uganda, yavuze ko hano ari mu rugo, ni naho yakuriye The Ben, buriya yakuriye muri Uganda. Gusa ibintu n'uburyohe kabisa. Abangaba Element, Kevin Kade bagiye kuri stage, gusa ukabona Element ntabiswaga bafite kuri stage, kandi ni umuntu ufite indirimbo nziza kandi waririmba ukumva ko abantu bose bajyamo. Niko kantu kabura kamwe gusa, ni nako n'abandi banyamakuru bagenda bamushinja, sinjye gusa ubivuze. Aho bita kuri TV10 urebye ikiganiro bakoze ku munsi wo kuwa mbere, ku cyumweru bakoze ikiganiro bagaruka kuri Element. Nanjye kuko ndebye uburyo amashusho byagaragaye ukabona Element ntabiswaga, abandi bari kubyina, bari kugendera imbere, bari gukora kabisa byakaze. Kevin Kade nk'ibisanzwe we ni umunyabiswaga, akigera no ku kibuga cy'indege yarakubise barabyina, ibintu byariswaga, byari vibe. Kimara kujya ku rubyiniro bose bari kuririmba Sikosa, cyane ko bafitanye n'indirimbo yitwa Sikosa, abantu bakunze ari benshi. Nk'umuntu Element ufite nuza ihambaye hariya muri Uganda, buriya nyuma ya The Ben Element niwe uhita ukurikiraho muri Uganda mu bantu bakunzwe byatari, kugira ngo agende nawe kubita vibing, ukabona umusana aririmba, ariko ukabona afitemo akantu k'ubute, ko kana gahinduye mu muziki ho byaba ibindi. Gusa Element tumuzi nka producer, cyane ko ari n'ibindi biri kuvugwa ko Element ari gukorana hafi na n'uwitwa na rebo ya Knowless n'umugabo we yitwa Kina Music. Muri Kina Music nabo bari bafite album, gusa bakaba babisubitse, yagombaga kugaragazwa ku munsi wa tariki 10 hafi aho ngaho, ariko barabisubitse, baravuga ati twe twashatse kugira ngo dukore ibintu, indirimbo zacu zose dusohora abantu bahita bayimenya ati yasohotse n'ingi kuri album, apana kwa kundi usohorera rimwe album, ahubwo dusohore imwe abantu nibwo bazagenda bayimenya, n'abantu bakunda ibintu byacu babona uburyo babibona, bafite umwanya uhagije. Avuga ati indirimbo narayumvishe kuri album, n'ingi narayumvishe kuri album, bagenda basohora gake naho ibyo kwirukanka kabisa ngo ntabwo ari sawa. Hanyuma twe twibereye kuri The Ben nanone na Element
ni umuntu ubona ko asa nkaho nanone ajagaraye mu bintu byinshi bishobora gutuma atekereza byinshi. Hari wasanga n'amastage ajya ayakubita ariko sinzi neza, gusa amastage ntabwo ayakubita neza, ahubwo ubona atuje kabisa, kandi yakagombye kuba akubita hariya noneho muri Uganda, nk'uko nakomeje kugenda nkubwira ko ari we muntu ukurikira The Ben mu bahanzi bakunzwe b'abanyarwanda. Yakagombye kuba kubita amastage ukabona ni ibintu bimeze neza, ukabona ni vibe za hatari. Hanyuma ikirori cya The Ben cyahuriranye n'icya Paraso. Paraso ni kavukire hariya kandi akaba ari n'umuhanzi ukomeye mo hari ukunzwe. Ikirori cya The Ben rero ikikwereka ko The Ben akunzwe mo hariya muri Uganda, nuko ikirori cya The Ben nacyo cyazigiyemo abantu benshi baracyitabira cyane. Byagombaga kuba ko batakitabira cyane ko kubera ko kavukire yari yakoze ikirori kandi ni umustar uhambaye hariya muri Uganda cyangwa se Kampala. Noneho icyo kirori nacyo cyari cyabereye aho hantu, urumva ko byari byabaye ibindi guhurirana, urumva ko ni ibindi kandi ntago witwa Paraso nawe ajya heza kabisa, n'umunyabirori byatarimo hariya kandi afite abafana benshi cyane. Hanyuma Kevin Kade nawe ndetse na The Ben bafitanye n'indi ndirimbo ari kumwe n'uwitwa Ewan umusani ninjya kumuvuga utinyemo kuko ni umusani wakoze ibitangaza, umusani ukundwa n'abantu benshi kabisa. Ni umusani Ewan, ni umusani umeze neza kabisa. Umusani Ewan umusani se muvuge cyangwa mbe muretse ndaza kumuvuga nyuma. Hanyuma ni igitaramo kabisa cyari kiri hariya muri Uganda cya The Ben nyuma ya Pet Love, nk'uko nagiye mbikubwira. Ni umugabo Ewan urenze kabisa. Gusa abantu bagiye bagaruka ku myambarire ya The Ben. The Ben yari yambaye imyenda ubona ko ni jire niko twahita, umwenda umeze ni jire. Akunda kwambara amajire nk'ibisanzwe tunga umuntu w'umusore, hari igihe imyenda hari minini mubangamira niyo akunda kwiyambarira, ukabona yiyambariye jire uruboko hanze rwa danje kabisa. Ni igisore kandi ukabona bijyanye n'uko ateye kabisa, kuba ari igisore uko yambaye ukabona birajyanye. Ahubwo abantu bagarutse ku mabara yari yambaye ibara ririmo icyatsi, harimo ishusho ya Tiger igaragaza ko ari Tiger B nk'ibisanzwe, nk'uko bamwita Tiger B. ni Tiger nyine, ni Tiger wo mu Rwanda. Gusa hari abantu bugereyeho n'ubundi ngenda ngarukaho, hari ikinyamakuru mo hano mu Rwanda dufite, gusa sinzi maybe banza ari ugufana, banza gifana, kuko umusana agira agateguro, nta n'umuntu ugira agateguro mwakiwe mu kwambara. Ngiye uko nakomeje kugenda mbibona, n'abandi bazabikubwira cyangwa se bazabibona. Hari muri Uganda ni abantu bakunda ibintu bipika, reka mbanze bivugeho, bakunda ibintu bipika. Hari abantu bakunda ibintu bipika, hari n'abakunda nyine ibintu bidapika, nk'uko yabikoze nyine kuri stage ya mbere yo yakoze yari yambaye ibintu bipika. Mu kugaruka bwa kabiri aza yambaye ibintu bisa na black, ibintu bijya gusa black, yego aza ari byo yambaye. Gusa abantu bagiye bavuga ngo yambaye nabi, kose yambaye ibintu bipika. Icyatsi yacyambaye kuko Tiger n'ubundi ibiri mu shamba, ntago tuzajya tubone ngo Tiger iri mu hano muntu nyine zibarizwa mu shamba, nibyo nshatse kuvuga kameme. Then noneho Tiger kuba yari ni sawa, noneho no kuba yari mu kintu cy'icyatsi ni flex, kuko Tiger yibera mu shamba, reka bariko tubivuga. Nanone ikindi, abantu ba Uganda harimo abakunda ibintu bipika. Buriya amabara pika arakurura, arakurura. Gusa design ndetse n'umuntu wayi designinze ni flex, nubwo bagarutse ku mabara niba atari sawa. Reka nere kuvuga ko abo bantu nyine ari ibintu byo kugira ngo, ariko n'ubundi The Ben n'ubundi ntibajya bamugura ikosa. Abo bantu always baba bakeneye kugira ngo babone ikosa ryiwe. Gusa nanjye nkabishima kabisa, bajye bakunda kumuvuga nabyo, kuko bimwongerera abafana ndetse no kugira ngo tube twamuvugaho natwe, cyangwa se
abantu bagenda bamuvuga byinshi bigiye bitandukanye bitewe n'uko The Ben ni umwe mu bantu b'ibyamamare. Iyo umuvuzeho akantu gato kabisa ewana influence ihita yiyongera kabisa, ukabona ni sawa. Gusa reka nkubwire ngo nanjye Eros kabisa, njye The Ben njya mbona arategura kandi nanone ibintu bikagenda neza kabisa. Hanyuma The Ben nkuko nari nakubwiye ndaza kugaruka ku musani bakoranye indirimbo. Umusani bakoranye iyi ndirimbo sikosa ni Kevin Kade na Element. Noneho yitwa From Yana, irimo witwa Chris Easy. Chris Easy kabisa ufite abafana benshi. Chris Easy afite abafana benshi nawe, kuko twagiye tubona ko indirimbo ze zikundwa n'abana ndetse n'abandi bagiye batandukanye, harimo abacecuru, abasaza ndetse n'urubyiruko muri rusange. Ni abantu bakunda Chris Easy koze ni umuntu utegura, ni umuntu ukora indirimbo irimo igaragaza ibintu bigiye bitandukanye. Ya ndirimbo umuntu uwo ari we wese arumva kumva ko ari uburyohe, ari vibe, ari neza kabisa. Hanyuma uyu Chris Easy ukuntu mbyibuka neza, Chris Easy ari nayo mpamvu uvuga ngo uyu nguyu nawe akora ibintu bikagenda neza byatari. Chris Easy ni umwe mu bantu bigeze kujya bagiye muri Tour du Rwanda, ubwo hari kuba Tour du Rwanda. Noneho Tour du Rwanda yari yaje Musanze, yabereye Musanze. Hari umupeti mutoya sinzi niba yujuje n'imyaka 3 cyangwa se ingahe, harimo nko mu myaka 3 hari cyangwa 4, oya 3 hafi aho. Ni umwana mutoya waririmbye indirimbo ya Chris Easy yose arayimanuka. Yaririmbye indirimbo ya Chris Easy kabisa yose arayimanuka, aragenda arayiririmba. Turavuga ati Chris Easy kabisa aba yubatse mu mitima y'abapeti, akubaka mu mitima y'abakambwe n'abacecuru kabisa. Ugasanga urubyiruko noneho rwikundira Chris Easy byahatari. Se indirimbo yabo noneho ahantu igeze ubu ngubu bitewe nuko ni ibyamamare byose. Indirimbo n'ubundi yari yasohotse mbere, yari yasaga nkaho yakozwe mbere, yari yarakozwe ariko baza kuyihindura bakora iya batatu, yari ya Kevin Kade ndetse n'uwitwa Chris Easy. Bari banarangije kwafisha, bari bafishije ko indirimbo ari ya Kevin Kade ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye, ndetse na Chris Easy baza guhindura hazamo uwitwa Tiger Bay. Ubona ko noneho uburyo iyi ndirimbo ikoze ni indirimbo nziza, ni indirimbo ukiyumva bwa mbere uba wumva ko ntabikaze birenze, yego, ariko nyine urebye ku buryo iteguye cyangwa se uburyo igiyemo, ni indirimbo imeze neza. Umwe aravuga undi akakira undi, ugasanga ni ibintu bimeze neza. Nyine ni indirimbo iryoshye kabisa, ni indirimbo wumva we nawe ukumva ko irimo akantu kabisa, kandi ni indirimbo icurangitse, ibyinitse, indirimbo imeze neza kabisa, indirimbo ifite influence yambaye cyangwa se comment bagiye bayiteraho. Ni indirimbo imeze neza ku bantu benshi ngiye twagiye tuvugana, ni indirimbo imeze neza. Hari n'uwo twavuganye bwa mbere ndamubaza ati se indirimbo urayumva ute? Aravuga ati indirimbo wapi kabisa, ntago ari neza nyine nkuko yakagombye kuba ari y'abastar bya danje. Gusa nyuma yaho nibwo yaje kumpamagara arambwira ati siko buriya ya ndirimbo ntago nari nayumvishe kabisa, atari ku uyu munsi nayumvishe numva noneho indirimbo ni ibindi indirimbo iri ku rwego rwo hejuru. Rero ni indirimbo ushobora kumva bitewe n'ukuntu yumvishe bwa mbere ukumva nta bintu bihambaye, ntago irenze, ariko wayumva bwa kabiri ukumva ni ibintu imeze neza kabisa, ni indirimbo iryoshye ifite uburyohe. Hanyuma Chris Easy, Kevin Kade ndetse na The Ben mugende murebe indirimbo yabo kabisa, ni indirimbo imeze neza, indirimbo iryoshye, indirimbo irimo vibe swaga, ni indirimbo wanabyina ndetse ukanumva mu gihe witurije ukumva ako karirimbo foro akaririmbo kameze neza kabisa. Mugende mukarebe kabisa kandi mushigikire bano bahanzi, urumva ko bafite influence yambaye mu gihugu cya Uganda ndetse n'ahandi hagiye hatandukanye. Gusa ndagenda mbatamo n'andi makuru agiye atandukanye. Wowe icyo usabwa no gukanda subscribe, like, share ndetse na comment, ubundi tugakomeza tukabana. Iyi ni Birashoboka TV Rwanda, ndi Eros, ubundi tuze kubonana no mu yandi makuru aza gukurikira kabisa. Ciao.